Ikaze bakunze ba The Future TV nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza kugubwa neza aho muri impande n'impande mudukurikiye kubana namwe n'iby'agaciro niyo mpamvu tutangira buri gihe ikiganiro tubashimira kandi tubasaba buri gihe gukomeza gukora share mu liking ndetse muna subscribing ku biganiro byacu kugira ngo bikomeze gusakara ukuri guhabanye n'ibinyoma bikomeje gusigwa igihugu cyacu ubuyobozi bwacyo ndetse muri rusange n'isura mbi abantu bashaka kwangiza isura mbi abantu bashaka gusiga igihugu cyacu tukakomeza kubikumira kugira ngo bidakomeza kutwanduriza isura nziza dufite ndetse bidakomeza no kutwicira inzira nziza turi kuganamo mu Rwanda bakunze rero ba The Future TV ikingaruye uyu munsi murabizi ko mu minsi yashize tumaze iminsi tubereka uruhare rw'umugore witwa Nkusi w'Imana Agnes mu byabaye kuri Shyaka tumaze iminsi tubereka uruhare rw'uyu mugore ku byabaye kuri Shyaka n'umuryango we muri rusange tubereka uruhare rwe ibyo yamukoresheje mu biganiro ibyo yamutegekaga kuvuga kugira ngo bakomeze muri wa mujyi wabo sebya ubuyobozi ariko noneho no kuhandagaza igihugu kuhandagaza abayobozi bacyo ariko harimo wa mujyo mubi wa Agnes wo gupfobya genocide yakorewe abatutsi ibyo tumaze iminsi tubibereka ariko rero nkuko mubizi muri nyuma yuko Shyaka yigobotoye ingoyi yabo bose b'icyo kigare cyose cyamushukaga twaberetse ko Agnes yahinduye umuvuno agatangira kumusebya agatangira kumusebereza n'umuryango kirango murabizi ko mu minsi yashize n'umugore wa Shyaka yari yafunzwe agafungwa by'agateganyo nyuma yuko yari yagerageje nawe gutorokera ku mupaka wa Cyanika afite n'abantu bari bagiye kumwambutsa ariko ntibimuhira agafatwa agashyirwa muri gereza ya Mageragere nyuma rero yuko afunzwe bakunze ba The Future TV uyu mugore yaje kurekurwa arekurwa n'urukiko nyuma yuko ubushinjacyaha buhagaritse kumukurikira kandi n'imyanzuro y'urukiko twarayishakishije turayibona turayifite turaza kuyibasomera ariko igitangaje bakunze ba The Future TV nuko uyu mugore mureba ahangaha witwa Agnes ari kuvuga ko umugore wa Shyaka Gilbert ariwe dushimira Imana Antoinette ngo yafunzwe n'urukiko ariko arekurwa na gereza murumva ko icyagamije niki reka mubanze mumwumve uko abivuga namwe munyumvire uburyo umuntu afungwa n'urukiko ariko agafungurwa na gereza ubuyobozi bwa gereza bukamurekura bufatanyije na sisiteme ubwo mwumvise ako gakino mw'abantu mwe ibi bintu byanteye ubwoba nyine ntabwo byantangaje byanteye ubwoba ndavuga nti mwuka agira Imana mwe turabaho dute muri iki gihugu kuvuga ko umuntu yafunzwe n'urukiko akarekurwa na gereza bakunze ba The Future TV ni ukwerekana ko arashaka kwerekana ko yafunguwe mu buryo arashaka kujya muri biriya abantu bose batangiye kuvuga ngo Shyaka ntiyari yatorotse ntiyari yageze ati ahubwo ngo yari ari ngo mu kazi ngo yakoreshejwe ngo na leta ari bya bintu nyine wa mu bya bindi barimo byo gushaka gusebanya no gushaka gusibanganya ubugome bari bakoreye Shyaka akaba yabigobotoye akabashyira hanze barimo barashaka gusibanganya uruhare rwabo akaba ariyo mpamvu yatangiye mu binyoma byinshi ari guhimba yashyizemo n'iki cyo kuvuga ngo umugore wa Shyaka ngo yafunguwe na gereza ngo mu gihe yari yafunzwe n'urukiko icyo ni ikinyoma bakunze ba The Future TV kuko ubushinjacyaha bwatanze ikirego burega dushimira Imana Antoinette n'abantu babiri bagerageje kumwambutsa ubushinjacyaha bwasubiye mu rukiko buhagarika gukurikirana dushimira Imana Antoinette ni ikintu ubushinjacyaha bufite uburenganzira bwo guhagarika bwo kurekeraho gukurikirana umuntu biri mu burenganzira bw'ubushinjacyaha ubushinjacyaha rero bwahagaritse gukurikirana Antoinette bubihagaritse bubisaba urukiko rurabyemera ruramurekura ariko Agnes ati umugore yafunzwe n'urukiko arekurwa na gereza ibyo ni ibintu bihabanye bakunze ba The Future TV reka mbasomere ngira ngo na hano muraba mubibona
muramubibona kuri screen yacu ibyemezo by'urukiko byarekuye uyu mugore wa Shyaka bihabanye n'ibinyoma Agnes arimo abeshya ko umugore wa Shyaka yarekuwe na gereza Urukiko rwisumbuye rwa Gasabo ruri ku cyicaro cyarwo ruhaburanishiriza kandi ruhakirije mu ruhame urubanza RP 0-1741-2021-JSBO rw'inshinjabyaha mu rwego rwa mbere mu buryo bukurikira haraburana urega n'ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Gasabo Abakekwaho ibyaha ni Dushimire Imana Antoinette, Nyirabazimenyere Esperance na Tuyishimire Innocent. Icyaha bakekwaho Dushimire Imana Antoinette akurikiranyweho ibyaha bikurikira gutangaza amakuru y'ibihuha hakoreshejwe ikoranabuhanga. Icyaha giteganywa kandi kigahanishwa ingingo ya 39 y'itegeko nimero 60/2018 ryo kuwa 22 z'ukwa 8 2018. Ryerekeranye no gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga. Icyaha cya kabiri Dushimire Imana akurikiranyweho ni ukutubahiriza amategeko y'abinjira n'abasohoka ingingo ya 44 y'itegeko nimero 57/2018 ryo kuwa 13/8/2018 ryerekeye abinjira n'abasohoka. Tuyishimire Innocent na Nyirabazimenyera Esperance bakurikiranyweho icyaha cyo kutubahiriza amategeko y'abinjira n'abasohoka aho bagerageje kwambutsa umuntu uca ahantu hatemewe n'amategeko icyaha giteganywa kandi kigahanishwa ingingo ya 44 y'itegeko nimero 57/2018 ryo kuwa 13/8/2018 ryerekeye abinjira n'abasohoka Urukiko rwemeye kwakira icyifuzo cy'ubushinjacyaha cyo kureka ikirego bwari bwarareze Dushimire Imana Antoinette, Nyiraneza Esperance na Tuyishimire Innocent kuko cyaje mu nzira zikurikije amategeko rugisuzumye rusanga gifite ishingiro. Urukiko rwemeje ko ikirego cyanditse kuri RP 0-1741-2021-JSBO gikuweho. Rutegetse ko amafaranga y'ibyakozwe muri uru rubanza aherera ku isanduku ya leta n'ukurikijwe kandi rusomewe mu ruhame none kuwa 13/2022 mu rukiko rwisumbuye rwa Gasabo n'umucamanza waruburanishije Imakire Uwera afatanyije na Niyonzuba Ferdinand nk'umwanditsi bakunze ba The Future TV rero ibi biragaragaza ko ibyo Agnes arimo ari ya gahunda yo gushaka gusibanganya ibimenyetso bishimangira uruhare bagize mu gusebya bagize mu byabaye kuri Shyaka kandi biranagaragaza ko ashaka akiri muri wa muyo wo gusebya n'inzego za leta zirimo n'ubutabera aho avuga ko gereza yarekuye umuntu mu gihe ngo yari yafunzwe n'urukiko ibi byo bamaze kubibona ko ari ikinyoma ariko noneho bakunze ba The Future TV nimwiyumvire hano Agnes aravuga ko iyi nkuru yifungurwa ry'umugore wa Shyaka ngo ni inkuru ngo ibabaje iteye n'agahinda nimwiyumvire imunsi rero ndashaka kubagezaho inkuru ntabwo ishimishije cyane hano ugishimishije abe na gato kuko ni inkuru yambabaje ni inkuru yanteye agahinda ni inkuru yanteye ipfunwe ni inkuru yanteye kwibaza ni inkuru numvise ko ngomba kuyisangiza isi yose muri rusange ariko cyane cyane umunyarwanda aho ari hose The Future TV impamvu uyu mugore atsimbarara mu kuvuga ko kuba umugore wa Shyaka yafunguwe akabyita inkuru ibabaje akabyita inkuru iteye agahinda akabyita ibibazo gutya kuba ababazwa n'uko umuntu yavuye muri gereza bakunze ba The Future TV impamvu nta yindi nuko yamushakira gahindonke yahamagara gahirya no hino muri bya bigarasha bimuha amafaranga agahamagara ari kumusabisha amafaranga yamugeraho akayohereza agatanga cyacumi agasigara nande bakunze ba The Future TV nta kindi gituma uyu mugore avuga ko ababaye niki nuko yasabishaga umugore wa Shyaka amafaranga akagira yasigarana andi akayamwohereza reka mwiyumvire uko uyu mugore witwa Agnes asabisha abantu bafunze amafaranga
muraho muraho rwacu muraho ni message mbahaye rero ni umugore washaka Gilbert afungiye muri gereza ya Mageragere nagerageje kumushakira umwavoka witwa Maître Rudakemwa Jean Félix uriya nyine uri no kunganira Rashidi ni nawe wunganiye Leo Mugesera ni nawe uri kunganira Paul Rusesabagina yajya aburana n'imanza nyinshi zarusha niwe rero nawe namurangiye cyakora hari habonetse abantu bamwishyura yarishyuye umwavoka ariko iyo message nyine nanyoherereje umugore washaka Gilbert yitwa Dushimira Imana Antoinette akavuga ko ngo ibigori bimereye nabi abanye amafaranga no kujya gura n'agasukari ko gushyira mu gikoma aho hatagira isukari cyangwa se agakora akamukaro ibyo bigori byagiye bibasha kumanuka ubwo rero nagira ngo mbabaze niba aricyo mwamfasha kugira ngo duteranye udufaranga tubonetse hanyuma nyamwohereze kuri kantine muri kuri konti nyine kuri dukoresha kode tugashyira kuri konti ye muri serivisi sosiyali tubyohereza kuri mobile money yabonye rero bafite uburenganzira bwo gushopinga agahaha muri kantine yaho agafatira isukari cyangwa umugati cyangwa irindazi cyangwa n'agakorogati n'agasabune ibintu nk'ibyo n'agakotegisi ku mubyeyi nyine w'umudamu mbese nagira ngo mumfashe mukore ibishoboka byose icyo mushobozwa bakunze ba The Future TV nyuma y'ibi binyoma byose tudohema kubereka bya Agnes nyuma y'ibi bintu byose y'uru rugendo twaberetse rw'uburyo yashutse shyaka ngira ngo mu biganiro byacu by'ubushize mwarabibonye nyuma y'uko uburyo bagambaniye umugabo bikarangira bimujutumye ajya kwangara hanze ariko akaza gusubiza agatima impembero akaza kugaruka ku akaza kwanga kubingaruzwa muheto akagaruka mu gihugu agashyira hanze n'aba bantu barimo nyese bashatse kumugambanira nyuma y'uko tuberetse ipfobya n'ihakana rya genocide ry'uyu mugore nyuma y'uko tuberetse amahano n'amafuti menshi akora muzi icyo yishingikirije nta kindi yishingikirije buriya ngo nuko azi neza ko ngo ngwara PF ngo imutinya kubi ngwara PF ngo iramutinya niyo mpamvu yumva ari hejuru y'amategeko akaba ariyo mpamvu akora ibyo akora byose yabona atanakurikiranwa kumva koko RPF arayiruta iramutinya kubi nimwiyumvire bakunzi ba The Future TV ibyo nkora byose mbikora nshishoza nabwo gutangazamakuru ntizareka ariko nzabikora nshishoza nk'uko gushishoza rero iyo umuntu buri nyir'inkotanyi zantinya cyane kandi kazigiye zinantinya kuko turaziranye pe turaziranye ibyo nkora ndabizi buri inkotanyi zirantinya cyane naho utarimo nabizi ndikubwira bari bwo tamasimbe buri inkotanyi zirantinya kandi reka zige zindinye ngira ngo murabyibonera rero bakunzi ba The Future TV ko uyu mugore witwa Nkusi Uwimana Agnes kuba yumva ibyo akora byose ntabibazwe yarangiza agakomeza kubikora nta adategwa agakomeza gukora aya mahano yose ngo icyo yishingikirije niki nuko yumva ngo afite imbaraga zirenze iz'umuryango wa RPF wahagaritse genocide ukakubaka iki gihugu ukagikura mu rwobo ukaba ukigejeje aho ahantu heza ho kwizera muri iyi minsi mubona namwe ariko uyu mugore arumva ari igitangaza ari nayo mpamvu akomeje gukora aya mahano akayakora adategwa ngo nuko RPF imutinye ibi rero nibyo bituma yumva ari hejuru y'amategeko akumva agomba gukora ibyaha ntihagire adakorwaho ngo nuko ngo atinyitse bakunze ba The Future TV namugira inama yuko nta muntu uri hejuru y'amategeko ibyo ari kwiyumvamo byose yuko arenze ari hejuru y'amategeko atinyitse ku buryo umuryango wa RPF waba umutinya bakunze ba The Future TV ngira ngo murumva ikimusunika icyari cyo reka mugira inama mwibutsa ko nta uri hejuru y'amategeko kandi mwibutse ko iminsi irari myinshi igahimwa numwe wonyine anye iminsi irari myinshi igahimwa numwe kandi amaherezo y'inzira urimo nakwibutsa ko ugifite amahirwe yo kwipfuka mugasaba imbabazi ugasaba imbabazi u Rwanda ugasaba imbabazi abanyarwanda ukicuza niba atari ibyo amaherezo y'inzira urimo ni mageragere bakunze ba The Future TV reka tujye dufatanya kwamagana abantu nk'aba kandi twese hamwe tuzabatsinda ku buryo buri wese atabitekereza atatekereza ibyishimo mfite kuko ntabwo natekerezaga ko isaha nk'iyi umunota nk'uyu nabo ndi kumwe n'umuryango wanjye ntabwo nabitekerezaga ariko kubera ko ntabwo ubundi umubyeyi umwana arakosa umubyeyi akamucishaho akanyafu mu kumucishaho akanyafu iyo ari umwana wumva iyo ari umwana ureba kure agaruka mu nzira
kabone ko yabona ko yarafite amakosa. Njye ndi Roger Marc Ruti, iyi ni The Future TV, nimukomeze mukore subscribe.